na Peri mu gikombe cy'amahoro mu match ibanza bakahita basura polisi muri champion bakahita bikuza Peri umukino wo kwishyura Apiscap bavuze bati muri match enye 500 ni mutsinde ebyiri ibindi nubwo mwanganye nubwo mwatsinda Sensa muzayatwara bakakisha Fiki yamaze kugaruka nyuma yuko ari yahagaritswe ku mukino wa Vision urumva bongeyemo imiriro iteye ubwoba n'abantu bo kwitega cyane yitwa Ousosei n'umunyagana ngo niwe muwinga wa mbere uzaba ari uwa mbere hano mu Rwanda bongeramo Bate Sheif uvuye muri Sofapaka na Rashid Muchelenga uvuye muri Kenya Police FC. Rashid Muchelenga izo ni intwaro z'imiriro umunyamusanza amanuye match amusanze na Sport amazina arakanga amazina ya Dashiri yongere yosubire uko basubiramo Rugangwa bimukumbuye n'abanyamahanga bakuru ugiye muri konje ako positive nka Rugangwa ntago ukwiye kujya muri konje ntago byemewe Ousosei n'umunyagana winga akomeye cyane ntago rikanganye muri equipe yitwa Basake Holy Saints yavuye wabunga kipe kitwa Basake Holy Saints muveho hanyuma hari uwitwa Bate Sheif nawe from Sofapaka hakaza na Rashid Muchelenga bavuye muri Kenya Police FC uyu akaba yari umuwinga uteye ubwoba akina kangahe ndashaka kumumenya Muchelenga uyu nguyu ndashaka kumenya umwanya akina no muri Musanze muza kutubwira Muchelenga baza kutubwira neza akaba ari nk'umuwinga ubundi ariko cyangwa ari rutahizamu Muchelenga ni rutahizamu baraguruka cyane ubwoba imbere y'izamu bose na Bate Sheif ngo ni abataka bakomeye cyane azajya kanga cyane Rashid Muchelenga cyo wa mbere wa kabiri wa gatatu Rashid Muchelenga match ya Musanze abareyo bayitegure bitonze abareyo rero ngo nyine message yumvikanye murumva yuko Musanze iticaye ubusa cyumweru nibwo bazakina ariko namwe nyine mufite Rijaro harya Abdoulaye Jaro ku munsi w'ejo nabonye yarakoze imyitozo mu Nzove nabonye agenda atsinda ariko ngo technique nyinshi umubonye yambaye jezi ntabwo rwose afite ibiro byinshi kuko jezi arazambara ukabona ntabwo zimukwira jezi nyine urabona ko zitamufata neza agari bya bikiri byambara jezi kubona yakuzuyemo jezi ziramurekuye ntabwo byinshi narara hano mu Nzove nkirarira mu nshundura ndashaka kurara nk'umurirwa nazo nizo mbamo we ngo abashaka kwirara n'ishuka ye ngo imeze nk'inshundura ngo niyo yororosa ngo abashaka umuhumuro wayo ngo bashaka ko akomeza kumva ewana uko kuntu inshundura zimera zimuri iruhande bamwe batoya turakugura ishuka y'inshundura ariko ntago bishoboka ntagwarara mu nshundura cyane mu kibuga ari mu byatsi avuye iwabo muri Guinea Bissau ari top scorer avuye mu kipe bita Benfica de Guinea urumva yari top scorer si ibitego 14 niba nibuka neza aratsinda cyane Dulaija Rayon Sport nyuma yo kubona ngo ibintu bijyanye n'imyitozo physique nyine ibi by'imbaraga z'abakinnyi cyangwa se fitness abakinnyi ngo baragabanutse mu buryo babaga bagenda biruka umva uko rero gahunda iteye Ruvuyanga izo nizo zandane zihari muratumwe ariko okay hari na Kiyovurega nayo na pe ukuntu biteye umugabo witwa Ayabonga yagiye muri Afrika y'Epfo wabo arwaje umugore niko byagenze nibyo yarwaje umugore ariko Rayon Sport bavuga ko ngo nubwo yarwaje umugore ariko banavuga yuko ashobora ko wenda atarishimiraga umushahara yambwaga $1,000 rero muri iriya nama y'inteko rusange yabaye muri weekend abanyamuryango ba Rayon Sport babwiye perezida bati kora ibishoboka byose ugarure Ayabonga kuko umugabo witwa Corneille suko tumupinga si n'umuntu w'umuswa ariko biragaragara ko hari ikintu cyagabanutse ku bakinnyi bacu kuko abo banyamuryango baganiye n'abakinnyi barabwira bati ikosa Corneille yakora niri nta namurabura ubwo ababishoboye mwagakata mukakamuha kugira ngo wenda asova akazi ke ati adukoresha ibintu bisaba imbaraga cyane nkaho turi muri pre-season ibintu byo kwiruka cyane ibintu nyine byo gukora nta mupira kandi abakinnyi benshi bavuga ko uburyo bwiza bwa fitness muri mid season muri season hagati ngo ni ukwakoresha imyitozo ariko bafite baro ibyo bintu ndi kuvuga nk'umutoza bamwe bashobora kutabyumva ariko nk'umutoza watsindiwe kuri finale reka mbisobanure uko bigenda ni gutya mu ma pre-season najya mbona Kayiranga bikoresha Bareyo akabazamura kare agasozi ko hafi ya malaria kare kazamuka kajya za Gikondo bakakiruka muri pre-season ushaka kubirukanza muri pre-season bashobora guterura ibiremereye cyane bakajya muri za gym muri pre-season ushobora kubakoresha ibintu nyine bisaba nyine imbaraga cyane
ariko hagati muri sezo fitness abakinnyi ngo bakunda niyo kuba bakora ibi bintu by'amariboso n'ibiki ariko babikore banafite baro bakora umwitozo bananirwa ariko babikorana na baro kuko basaba amakone amakoordinasiyo gutyo babima baro akabakoresha ibintu biri fizike badafite baro rega ni igisirikare ataratuvunisha ati turaremereye ati twararushe ati wapi ntabwo tumushaka rero Corneille hindura uvangemo baro kuko nabyifitiye ubumenyi nyamara muri rengo hari abantu bari bavuze bati ayabonga ko agiye mwaritse tukazana Serge Mwambari ko ari umuntu watoje za polisi ko ari umuntu wo mu Mavubi ko ari umuntu wahatari mwaretse kabare tuzana Robertinho ngo nawe wanze aravuga ati uyu muntu twarakoranye muri za Simba no muri Reyo Corneille ni mumunzanire Zandani rero cyane umwarimu Zandani zikavuga ko ayabonga ngo perezida wa Reyo yemere ko agiye kuganira nawe ngo bashobora kumugarura bakamuhemba icyatanu byagiza cyane hagati y'icyatanu na bibiri birashoboka uvuga ngo izindi Zandani muri Reyo uyu munsi nibwo milieu defensif Marie umunyamari waguzwe yitwa Suleiman Dafe uyu munsi nibwo agera i Kigali yamaze no gusinya barumvikanye byararangiye milieu defensif Marie ni umukaseri kabisa kiranga mu kipe bita Provenance de Salitas FC ni ikipe yo muri Burkina Faso uyu munsi raza guseseka i Kigali ngo ku munsi w'ejo yaza kuri imyitozo ikindi ku munsi wo kuwa kane nibwo ubita Kwinani Selam niko amwita Robertinho no mutozo wungije Robertinho nibwo azagera i Kigali kuko ikindi yamaze kuyoherezwa ubwo imyitozo bari gukora bizi kadahari Kwinani Selami umutozo rwose ufasha cyane Robertinho bavuga ko ari akaboko k'ibiryo atamufite biba bigoye cyane Robertinho ni umusaza ibintu wakoraho gusa ni ibintu byo kujya inama ni ibintu byo gusimbuza ariko ubundi gutoza nyagutoza icyo bita first team coach ni Selami niwe bikora cyane hanyuma ikipe ya Kiyovu Sport ejo yanganyije na Rutsiro umukino wa gishuti ibitego 2-2 Kiyovu Sport irimo iritegura kwakira APR match z'aba saa 12 izaba saa 12 kuri Kigali Pele Stadium kuwa gatandatu niwo mukino uzafungura kuri aya makipe nyine phase retour yabo Kiyovu rero bakoze imikino 3 ya gishuti bakinye na Bugesera baranganya banakinye na Marine nayo irabatsinda banakinye na Rutsiro ku munsi w'ejo banganya ibitego 2-2 ubwo Kiyovu rwose urebye nta bakinnyi yashyizemo icyo yakoze gikomeye murabizi ko Kiyovu imaze mu bihe bibi cyane bya mikoro ka Kigali Pele muzakuza Kiyovu izaba iri gukinisha abakinnyi afana ba Pele rwose mujye mu bifura muze mukuzuze mu kibazo Kiyovu ibona amafaranga ibona amafaranga wenda mubona amanota ariko nayo ibona amafaranga izaba yifitiye abakinnyi bayo yatiye mu ntare nibizakinisha kuri APR ubwo niho bakinnyi bashyashyizemo kwezi kwa mbere yigiriye n'abakinnyi ariko ni match yo kurebwa reka nkubwire uko match izaba kwa kangahe kwa gatandatu ngenye kukubwira impamvu stade igomba kuzura icya mbere abareyo mukeneye kuza gushyigikira Kiyovu kugira ngo mujye gukina na Musanze muzi ko APR ibyibura yanganyije mukeneye kuza gufana Kiyovu abareyo muzamuri he kwa gatandatu ko nta match mufite icyo ni icyambere yabiri ku cyumweru saa 9 icya kabiri abayovure turiratangiye muri mu myanya mibi nimudatangira mutanga message ko mukomeye ngo mutangire mukanga ama equipe mato nimugarikwa muzamutangire turu nabi mushaka kwisanga mwaramanutse utashuka mukora ibishoboka byose muze mushyigikire Kiyovu abafana APR ejo bundi mwuje stade APR iri gukina n'ikipe ya polisi nimwe mwayuje kuko polisi yari ifite abantu batarenze 300 therefore mugaruke muzuye stade iriya stade abareyo abayivuna abafana ba APR n'abanyamupira gahunda ni kuwa gatandatu ikindi hazaba hanabanjemo match ya AS Kigali na Bugesera niyo match zaba saa 9 Kigali tuzayigaruka hejuru nayo biri kugenda bimera neza cyane kurusha kadusoze wagoye cyane Iberi cyane Ruvuyanga wagoye cyane Riga kaganiro kagendaga wakoze nawe wagoye cyane Rugamba Axel we baramunonga n'abanyarwanda mwakoze turabakunda